Mwiriweho neza abakunzi ba History de la MTV, uyu ni wa mwanya twabageneye wo kubagezaho insigamigani zitandukanye kuri History de la. Muri kumwe nanjye Munyantore Joseph Katerega. Ubushize twabagejejeho umugani witwa "Arimo gishegesha ntavura", igice cya mbere. Muribuka yuko umwami Gisanura yari amaze gutumaho abagaragu ngo baje kumushakira Bungura n'umuhungu we Gishegesha, kuko aribo bafatiye inka ze neza inyambo ibwami. Abagaragu none ko bagiye kumushaka, ese baramubonye? None se niba baramubonye, Gishegesha na Bungura babasanzeho, abo basanzeho se bemerewe kubagarukira? Kurikirana igice cya kabiri usobanukirwe inkomoko y'umugani witwa ngo "Arimo gishegesha ntavura", aho wakomotse.